yabo menshi azi abitse buryo umuntu kuvuga ko afite agufiteho ikintu akuziho ntabwo bimunanirane nayo mpamvu ubona amakuru ye ariwe muntu wa mbere uyabona ayabona mbere y'abandi ni nawe uzana breaking ni rwose ni ukuvuga ngo rero icyo navuga kuri Sabe nuko yiyubahukishije cyane karara gakabye kuko naho biriya bintu biyoyoka bya mbere yagombaga kumushaka abagore ntago bagora cyane yagombaga kumushaka bakagira ukuntu ibyo bintu babipfundikiye ushaka kujya n'umuntu mu rukundo mukaganira noneho wowe wabivamo ukanabisuzugura cyane ugasa naho utabyitayeho kandi nk'umuntu w'umustari noneho nkuriye umuntu w'umustari ikintu cya mbere abafite igikundi kiriya kintu cye na karara yagikize mu mbaraga nke cyane yaracyoroheje buryo iyo umugore aguhagurukiye agari ikintu kiba cyoroshye umugore utari uwa akaguhagurukira ngavuga ati ngufatiye umwanzuro njye sinzi ko ibi bintu binabaho pe nari nzi ko umugabo wundi yubahwa noneho umuntu si umusore umuntu arubatse afite n'izina rikomeye umugore akavuga ati ntwite ndetseho ndaguhagurukiye bigashoboka nabonye ko ibintu byose biba bishoboka pe byanteye ubwoba ariko ngiye bintu no gutekereza cyane urabona karara ntago ari uruhinja nta nubwo ari umuntu mukuru cyane ngo tuvuge ngo yarihaze yarizinutswe hagati ya karara na Sabe Imana imbabarire gutekereza ngo numve ko haba harimo ikintu gikomeye wabyanze bikunze kirimo gikomeye irinde n'abandi bantu bagendana nawe niba ujya gutereta ambukanya barongo ni ukuri kugira ngo nibura avuga atari kuriya mugabo nubwo kino kintu atagikoze ari seriye n'abagore rero nuko n'abagore iyo haramutse habayeho ikintu gishobora gutuma hari umugabo mugongana mukagongana mu buryo bwo kuva ko yari agukeneyeho ibiganiro runaka bizakomeza yajya kubona akabona ntago bibaye byiza iyo ahindukiye akambonana na runaka wa mugabo ashobora kundwara inzika akaba yananyica ibyo bintu mbizi neza ashobora kundwara inzika akaba yananyica niba iyo timu yose yabo hari ibiganiro nakagiranye nabo cyangwa baziranye zibukira abantu ambukanya barongo urumva katira mu wundi muhanda aho hantu hagupfa gupfa kujya guhiga ngo nazanye videwo y'umugabo wanjye kuko twatandukanye akajya no guhamagara abantu nishyize hanze rero afite ikintu gikomeye cyane yakoze karara karara nawe ariyanga biriya bintu se wabikora utekereza wowe biriya bintu waba utekereza uvuga uti ndongera nsubire mu rugo rwanjye ndyame nsinzire mfite umuryango mfite mabukwe mfite mama mfite ababyeyi cyangwa se mfite umuryango mfite umugabo nemere kwigereka aho igisebo kimeze kuriya yananiwe kwakira ikintu yamukoreye yego wagira ngo ni nk'uko ikintu gishobora kubabaza umugore cyane ni umuntu wakurebera nk'ubusa umuntu wakumvira ubusa umuntu wa akaba yasinze ikintu cyambabaza kugira ngo mbe nasi nakora ibintu bimeze kuriya nagitekereza nkabona ni ikintu kitapfa kunyorohera ariko nawe kugira ngo yiyambure icyubahiro harimo toro reka nizere ko umeze neza nshuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu nitwa Prince Robert umuhungu w'imana n'abanyarwanda ndi kumwe na Odette Ayinkamiye kandi ubwo nshanoye niko yitwa yego wafashe umwanzuro wo kwishyira amazina yawe kugira ngo utazajya bibarushye cyane ntibajya no kuyiba iyo wayigeze bahindura amazina ntabwo bazayiba mu izina rya Yesu tuyindindishije amaraso ya kirisitu nawe uri umubigi energy ngo ababigi energy ngo nibo bizera Yesu gusa koko ariko Yesu usenyera abantu bigahita bibabaho koko se bizera Yesu simbizi big energy hejuru ngo baravuga bikabada umeze ute meze neza twaraburanye ariko ndabona fresher ari zose ndaho ndashima imana nukuru umeze neza ufite amafaranga uyu munsi ntabwo ncika nimaze iminsi ifite ubukene ariko mbonye mabuja ya dushyira imbere y'imana wibwire n'abantu badukurikiye hari umuntu ushobora kuza agasanga twaragutse twavuye aha tugera aha umuntu mushyashya amwibwire muraho neza nshuti ndabashuhuje ndabishimiye cyane ndabakunda ni Odette Ayinkamiye nk'uko bisanzwe rero ndabakunda umuntu waba udukurikiye ari ubwa mbere nongeye kumushishikariza gukanda subscribe ndetse akora share y'ibiganiro byacu kandi anatwandikira muri comment yatumenyesha uko bimeze niba hari icyo twakosora niba hari icyo twakoze cyiza yadushima ariko mujye mugerageza mutuvugishe murakoze cyane ndabakunda
Yes, natwe turagukunda birazwi n'ahantu hose bamuganiye babandi ngo ni onaba jo twin ngo ni ibisumizi buri muntu wese afite abafana natwe abafana bawe turagukunda hanyuma uyu munsi tujye kuganira ku kiganiro cy'umuryango ariko turifashisha ibyo twita inkuru ziri ku mihanda ari inkuru Claude ni ukora kuvuga ngo yabaye ngo akasa mutwe cyangwa ngo akasongo yihwa inkuru y'umuvandimwe witwa Murungi Sabe yego warayibonye cyane inkuru zose zishobora kuba zarakunyuze mu jisho zose zose iyo wabonye ukavuga ati iyo nirurangiza ni iyihe inkuru y'umustari nyine ntago biba byoroshye abantu benshi bagiye bamuvugaho batandukanye abarekara amako yabahemukiye yego abavuga ko yabagiriye neza kugeza nejo ubundi hasohoka inkuru yo kuvunika muri izo nkuru zose zose inkuru warebye ukavuga ati ngiyi ni hatari ni iyihe byose nabikurikiye nibyo urakoze cyane ariko nkurikije izina Sabe afite Sabe buri afite izina rinini yego wenda abavuga muri aka kaga arimo cyangwa se muri izi ngora narimo mu bibazo kandi ibibazo burya bigwira abagabo uwavuga ngo yaramuhemukiye ntabwo nahita nyumva cyane kuko no kuzanira ibibazo mu bindi mbere yose siko batari barabivuzeho ndari karara byabyumvikana ko karara we na Sabe bafitanye amakimbirane ku buryo buzwi gena nabagaya ndagaya Sabe cyane impamvu ngaya Sabe nuko kiriya kintu cye na karara yagikize mu mbaraga nke cyane yaracyoroheje buryo iyo umugore aguhagurukiye agari ikintu kiba cyoroshye umugore utari uwa wakaguhagurukira ngavuga ati ngufatiye umwanzuro gese narinzi ko ibintu binabaho pe narinzi ko umugabo wundi yubahwa noneho umuntu si umusore umuntu arubatse afite n'izina rikomeye umugore akavuga ati ntwite ndetse ho ndaguhagurukiye bigashoboka nabonye ko ibintu byose biba bishoboka pe byanteye ubwoba ariko ngiye bintu no gutekereza cyane urabona karara nagara uruhinja nta nubwo ari umuntu mukuru cyane ngo tuvuge ngo yari haze yari izinutswe hagati ya karara na Sabe Imana mbabarire gutekereza ngo numve ko haba harimo ikintu gikomeye wabyanze bikunze kirimo gikomeye yego kirakomeye kiriya kintu kuko buriya nkanjye ngewe ndi umugore ntago abagore dutekereza nk'uko abagabo batekereza burya abagabo ntago mugira urukundo rwinshi nubwo nyine ntago urukundo rwanyu ruba rumeze nk'urw'abagore hari ukuntu abagore bagira urukundo ruguruka abagabo rero niyo mwakunze wenda ukavuga ngo washyize mu rugo ntago wongera kugira urukundo ruri orojinari n'undi wese wamukunda bumupirasi uko byagenda kose umuntu washyize mu rugo warabitekerejeho akenshi mukunda kudushinja irari oya ntago ari kubashinja irari ahubwo mugira amarari ntago mukunda ntago ari rimwe sinzi pe uko mbitekereza biriya byo uko mbibona kuko nabitinzeho cyane ndabitekereza ntekereza ko umuntu w'umugore kugira ngo akore ikiganiro cya mbere tumubwire nabi bishoboka nanjye ndumwe mu bantu babwira mudamu nabi pe ntanga komenti ndamwihaniza ndavuga ni nyamuneka umugabo w'abandi ukabona nta kintu bimukozeho ni umuntu wubatse hanyuma uti mu nkuru zose nagiye mbona inkuru ya Karara yanyeretse ko hari ikintu gikomeye cyane Karara hishe we na Sabe oya nk'umuntu mukuru biragaragara kandi iki kintu ntago ari amafaranga yego ntago nibaza ko ari amafaranga umuntu yakwihimura kuriya kuri ntago ari kwihimura nu ese ubu bavuga ko niba ari ikintu yamukoreye we kiri mu ibanga uburyo rero yaba yihimuramo nicyo kitukomeza gishobora kutubwira tuti iryo banga iryo banga ubundi ubwo rimeze bitiriye banga nge rero ntekereje nanarije urambabarira yego ariko ndi umuntu mukuru iyo mbitekereje neza kuko nanjye ndi umuntu utekereza cyangwa se nzi urukundo icyo ari cyo nzi ukuntu abagabo bateye nubwo atari bose ariko ubundi ukuntu abagabo bateye ntago ashobora kukwinjiza mu rukundo akaruvamo akarusigaramo cyane numvise namenye amakuru yuko Sabe yafashije cyane Karara yabanje kumufasha hamwe na ziriya mpanga bagiranye ibiganiro bikomeye rero baraziranye yego rero Karari yagiye kuvuga ahera kubyo azi arabazi neza ububona uburyo ababivuga nk'umuntu ubizi afite amabanga yabo menshi azi abitse burya rero umuntu kuvuga ko afite agufiteho ikintu akuziho ntabwo bimunanira ni nayo mpamvu ubona amakuru ye
ariwe muntu wa mbere uyabona ayabona mbere y'abandi ni nawo zana breaking rwose no kuvuga ngo rero icyo navuga kuri Sabe nuko yiyubahukishije cyane kararaga kabye kuko naho biriya bintu biyoyoka bya mbere yagombaga kumushaka abagore ntago bagora cyane yagombaga kumushaka bakagira ukuntu ibyo bintu babipfundikiye ushaka kujya n'umuntu mu rukundo mukaganira noneho wowe wabivamo ukanabisuzugura cyane ugasana utabyitayeho kandi nk'umuntu w'umustari none nkuriye umuntu w'umustari ikintu cy'ambere abafite igikundiro abakunzwe n'abantu benshi cyane no kumva ngo Sabe yasambara nago nge nabifata ibintu ngo mbigire ibintu by'intambara ahubwo abayoroheje ugereranyije wese ntago ubona abantu abagore bavugisha Sabe babari benshi cyane rero nkurikije kurira bose wa mwana wa buri nguni na buri kano ariko nkurikije n'ahantu namubonye nako Sabe ari ikirara nta muntu w'ikiraro uri seriye wafatirwa ahantu nkameze kuriyo yaba yaragize agira ubwoba cyane kuko habantu Sabe ni umuntu ufite izina rikomeye kandi afite n'ubushobozi hari ubyo umuntu afite yaranditse amateka afite izina ariko noneho afite n'ubushobozi nge numva bavuga ko Sabe aba mu nzu ya etage oya afite etage etage agenda mu modoka nziza ni umugabo mwiza ufite igikundiro ntabwo rero ahantu nka hariya nagerageje kumva makuru y'umubyeyi wasobanuye ngo yaratsikiye ngo aragwa cyari ahantu Sabe yahatsikira ubundi byagenze bite ginago na n'ubu ndabishyikira hari ahantu uri kuhakuruka rero kuntu hameze yahatsikirira yajyagahe umuntu ufite imodoka uratekereza ko hari ahantu yahatsikirira yajyahe yavuye imodoka yarayiparitse he yahaguye yajyahe ahandi urajyabyibaza nyine ngende yazagiye na n'ubu ndi mu rujijo icyo ngarukaho rero kuri ra video cyane ntago nahitindaho cyane ndanagaya cyane umva ndagaya umuntu warebe iriya video agaseka aha akumva ko ari ikintu gishekeje kuko abantu bose bafite ukuntu babayeho nge ndi gukurura ukuntu nyine Sabe yabaye kuri yankavuga se yari yabaye iki gye uyo nyikubise amaso nkongera nkayizuminga yego amarira araza kenshi nkatekereza nkatekereza ku muntu w'umugabo nekereza aramutse ari uwanjye nekereza umuntu w'umugabo yabaye kuriya uburyo yahagurukagamo yakwegura umutwe ukabona biranze yari yababaye yego nabanje gutekereza ndavuga se nta hantu yaba yarakubituwe baraza bamutereka ku muhanda nabyo ariko biravugwa ese koko birashoboka ko hari ahantu kugusa ntago byaba ari ugutsikira ntabwo bimeze nko gutsikira kandi no gutoroka ngo avuge ngo yasimbutse igipangu nyine uwo muntu utaramufashe aka video asimbutse ibyo ntabwo bitureba icyo nigarukiraho rero ni ku kijyanye n'amakimbirane ari hagati ye n'uwitwa Karara kuko arenza yabashakanye ni ukuri arenza yabashakanye kuko abashakanye tujya tubona abandagazanya ariko nta muntu ushobora gupfa kujya guhiga ngo nazanye video y'umugabo wanjye kuko twatandukanye akajya no guhamagara abantu none bunishyize hanze rero afite ikintu gikomeye cyane yakoze Karara Karara nawe ariyanga biriya bintu se wabikora utekereza wowe biriya bintu waba utekereza uvuga uti ndongera nsubire mu rugo rwanjye ndyame nsinzire mfite umuryango mfite mabukwe mfite mama mfite ababyeyi cyangwa se mfite umuryango mfite umugabo nemere kwigereka igisebo kimeze kuriya yananiwe kwakira ikintu yamukoreye yego wagira ngo ni nk'ibyo ikintu kishobora kubabaza umugore cyane ni umuntu wakurebera nk'ubusa umuntu wakumvira ubusa umuntu wa akaba yasinze ikintu cyambabaza kugira ngo mbe nasi nakora ibintu bimeze kuriya nagitekereza nkabona ni ikintu kitapfa kunyorohera ariko nawe kugira ngo yiyambure icyubahiro mu buryo harimo toroma iteye ubwoba ntabwo birashoboka na ngwino nyine hakaba mugwa birashoboka nyine ukagenda akaba wenda akaba Sabe we ngwino yaramutsindiye ariko mu buryo bose bameze nk'abo bamushakaga kuba bamushatseho urukundo rero nabwo Sabe nawe akaba niba koko bose hari yahaye urukundo na rukeye niyo rwaba urw'iminota itanu akaba atarabyitwayemo neza ni muri iyi saga yaba n'iya mbere n'iyashize niriye kosa Sabe yakozemo mbo icya mbere gena nashimye Sabe cyane kuko wumvaga ko niba hari umuntu utaragiye kuri kamera ngo agire ibintu byinshi ni we ariko rwose icyo kintu yaragitsinze pe ariko mu kugitsinda yarahuze cyane yibagirwa ko icyo kintu cyabaye uriya mugore atanyweye ibiyobyabwenge kuko ntabwo yari gufata ibiyobyabwenge ngo yifatiye umunsi n'ejo nyuma yaho iki kintu nk'umuntu w'umugabo yari kugikemura gute
yari kugikemura hagati ye nakarara wagira ngo ariko umugore mwagira mushobora kugirana ikibazo kugikemura bikaba byagorana ashobora ko yarakomeje inzika akavuga ati dukomeze twangane nange muhige ha makosa ngire gute wowe ushobora kumbona ariko so kicecekira nk'umuntu w'umugabo reka nkubaze ko bya bintu reka wenda nifate urugero ngiye w'umudamu umwe yashatse ko duteretane sibyo ariko ndamwangira ndavugana ngiye ifite umuryango sicaka kuwangiza yego mwangiye arambwira ngo hariya ngo wigize umunyabwenge ngo mpaka nkushyize hasi ubwo kwemera ko atashyira hasi ni ukwemera ko njya kugira gute guteretana nawe ni urugero nanze sibyo hasi iyo bintu koko bibaho eh uzi ko mba mu isi ya cyenda mu isi yanjye urumva ni urugero nanze sibyo nanze arambwira ngo hariya ngo wigize umunyabwenge ngo mpaka nkushyize hasi ubwo kugira ngo atanshyira hasi ni uko nemera ko tudaragana kuki sabe bitamuha muri ubwo buryo nabyo birashoboka birashoboka ariko ari ikiganiro mushobora kugirana n'umuntu uriya mudamu nago nzi ibiganiro mwari mwaganiriye wowe simbizi ibyo mwabanje kuganira twamanje kuba ba best wa mwangani wa nyambo n'abashuti agushaka kuba ari igihe umuntu mushobora gukundana mwo bidakaze ariko akabareba yabirebera kure akabona byanakara bya bintu birakaze nawe wabirebera kure ukabona ahubwo nibyo bibi ugahitamo kuzibukira yego niba rero nazibukira umuntu w'igitsina gore zibukira woroshya ntabwo abagore bakunda umuntu umenura burya abagore bafite uburyo bwinshi ushobora kumufata neza ukamumemetereza ukamuhenanura burundu bigarangiye ntabwo gushwana n'umugore ari ukumuboroka nshuti yanjye reka iyo tuganira gutya tuba tugira ngo tuganire n'abandi bagabo yes bakora amakosa wamutera inda ku wa mbere ahubwo bibaye byiza umuntu wese ufite umugabo baziranye cyangwa se azahantu hari umugabo cyangwa umugore yamushe yaringa iki kiganiro yego mubyumve neza ukuntu abagore duteye nubwo atari twese ariko yego hafi y'abantu benshi ngerageza kuganira nabo abagore bakunda gukundwa nibyo yego buryo umuntu yagukundiye n'umugore akamukunda afite urukundo rwinshi urugira umugore kumutwara ntago ari ibintu biba birenze cyane kabisa ariko abagabo nk'uko uvuga uti njye nabashije gutsinda ikigeragezo n'umugore ariko aravuga ati nzagushyira hasi urumva umugabo birashoboka cyane ko adashobora kugwana n'umugore birashoboka cyane ko namwirinda atamukomerekeje kuko mu gihe nge nawe twagiranye ikiganiro cy'urukundo niyo cyaba ari gitoya ukaba ushaka ko turuvamo nkomerekeje unyeretse ko ntashoboye unyeretse ko ndi umugore w'igicucu unyeretse ko ndi umugore udakwiye gukundwa ukagira ibintu ukora binyereka ko hari ukuntu ntakwiriye njye bishobora kumbabaza bitewe ariko n'ikiganiro aho twari twagereje ibiganiro noneho rero dusipoze uwo mudamu wari urimo duhaho urugero araguhiza arakubuze akubonanye na mugenzi we bikomeye mbirimbiri akababona ahantu murimo murasangira murarya muranywa nyamara wowe wamweretse ko ibyo bintu bidashoboka we ahita yibona nk'aho atari umugore akibona nk'aho yasuzuguritse cyane akabona ko wamwanze akaba yanatekereza kugira ikintu kibi niba rero icyo kintu kirinze koko ukaba wirinze uwo mugore irinde n'abandi bantu bagendana nawe niba ujya gutereta ambukanya barongo ni ukuri kugira ngo nibura avuga atari kuri uwo mugabo nubwo kino kintu atagikoze ari seriye n'abagore rero ni uko n'abagore iyo haramutse habayeho ikintu gishobora gutuma hari umugabo mugongana mukagongana mu buryo bwo kuva ko yari agukeneyeho ibiganiro runaka bizakomeza yajya kubona akabona ntago bibaye byiza iyo ahindukiye akambonana na runaka wa mugabo ashobora kundwara inzika akaba yananyica ibyo bintu mbizi neza ashobora kundwara inzika akaba yananyica niba iyo timu yose yabo hari ibiganiro nakagiranye nabo cyangwa baziranye zibukira abantu ambukanya barongo urumva katira mu wundi muhanda aho hantu harasibye gushobora gusopanya abantu umuntu wese agira nge yiwe sibyo agira ukuntu akunda kwihagararaho agira icyubahiro cyiwe abagishaka biragaragara ko rero karara hari icyubahiro yabuze kuri sabe kandi sabe akacyitwaramo nabi ni ukuri rero se kumva babanje kugirana ibiganiro bakaba baziranye ubu ngiye nakwidumbukiza nkajya gushyira videwo cyangwa yakwirwa nguhiga ngo bigende bite tutaziranye njye nkabona ibindi bintu biriya bintu mbona imbaraga zamutwaye uziko nawe yatakaje yego
najya kwirirwa nta kintu dupanga nuri papa wabananye ngo ngo wanyimye ngo minivare y'abana sibyo ntago na soni sindi wankojeje afite soni yamukojeje hagati yabo bombi babiri ndetse nuri ya mugora ziho avuga ati wazabamenurura kandi koko yabigezeho sha gusaje ntago ntekereza ko bira bintu bizamugwa neza ngo babeze yasagira amaherezo meza arasama kuri yo kuzana ku muhanda pe je nubwo mbivuzeho ku mutima wanje nundi wese watekereza kiriya kintu cyo gufata ubwambure ubwambure bw'umuntu cyangwa se bira ni nko kumwambika ubusa ngo umuntu ngo arimo arakambakamba si umugabo wawe siki ngo mubonye ahantu ngo ni muri ukuntu yabaye umuntu w'umugabo twubaha twese ufite icyubahiro nka kiriya umunyacyubahiro ukamugaragaza ngo ari gukambakamba utari n'umudamu we umuntu wafashe iriya video inzira yose byanyuzemo ndabimugaye yego icyo mugaye cyane no kuyishyira hanze karara we yemera ko yashyize hanze bigaragara ko akomeje kwereka Sabeko bahanganye barahanganye natwe bikazereka tugiraho bikatujya n'ingaruka birakana tubabaza uko umuntu adasinzira yego zikuvuga ute se urukundo rwarashize mu bantu burundu nuko bimeze ukabaho kwibaza ukavuga uti se umuntu yakora iki wowe ubibona utekereza ku iki uyu munsi uwaguhuza na madame wa Sabi wamuhiye namu ni hangaha ni impagira rero umudame wa Sabi ijambo namubwira namusaba kwihangana akihangana kongera akihangana uko burya umuntu niwe ubuza akaganira n'umugabo we umugabo afite uburyo wenda yamukasorinze cyangwa se yamuganirije bazi ukuri kwabyo yego biramutse byaranabaye rero ya ntago nako nakwishimira ko umudamu wa Sabe yava mu rugo ikintu kirimo gusenyaje se nyangikunda yahangana n'urukundo rw'umugabo we iriya se umugabo yabiba kuko yanze umugore biri umugabo ashobora kubikora gukunda rega bira n'ibyago byamubayeho uzi ibigabo birara bihimahima byinshi kandi bigataha mu ngo zabyo birase birarenze ejo ubundi yakoze ikiganiro bira bintu ntabwo birenze nakoze ikiganiro n'abagana ubu hari abagabo benshi bagiye batandukanye barapfuka mu munsi izi nkuru za Sabe bari kuba ari inkuru za Sabe kandi nabo bavuze ndajya gukora ikiganiro aryamye muri roja arimo abyutse muri roja arimo banahanze banahanze we terekeje kumukora inkuru akaza akazuminga kari aka video agaseka nabirenze kabisa bira bintu ntabirenze uwabigize ibirenze uwabishyize hanze naho ubundi twese umuntu agiye yerekana amashusho yacu twamera nka wa mugore Yesu yafasha sambana abantu bose bakamuciraho iteka bamara kumuciraho iteka bakavuga ngo ni itegeko ryasohotse ko umugore agomba guterwa amabuye ese mwese mubona umuntu wasambanaga n'uriya mugore yari sambanyaga se abantu bose bavuga ati tumutera amabuye Yesu ntago yabonye akabona nk'abanyabyaha ashobora kuba yari binabitegereje asanga harimo inshorekezo benshi cyane yavuze ati igihe yari ayambeshye urumva cyangwa se twebwe gahunda kumbi yibereye hano si umushendi kugira ngo ambeshye abafushye abagize gute gusa bo ni bo bashobora gutera amabuye yego hari rero ntago wavuga niba Sabe ntago namubonye asambana ntago ndi kumushinja ubusambanyi ikintu ugenda urimo kumushinja ni uko utiyungana karara kwe bikaba bikomeza gutya bikagenda bimwangiriza izina naho umugore wa Sabe biriya bintu ntago kuvuga ngo umugabo ngo yaguca inyuma abantu bakaba banabivuga ibingibi se biravugwa iminsi ingahe ibi bizavugwa bishire iyo bakira urugo niba babanaga koko niba bafitanyemo n'abakimbirane nge nabishyiramo imbaraga agashira urumva kuko twese ntago wabwa ngo umuntu wese ngo kuko yubatiye ngo kuko ngo ameze neza hari n'abandi babubatse ngo ariko habaho kwihangana ahubwo bikaba ibintu byabo bihari banabizi ariko bitarageze kuri social media turabizi bigiye birenze na biriya urumva ariko bitageze kuri social media yego inama ki wagira imiryango rusange donc muri rusange kuko nubwo twabonye iyi kese ya Sabe hari ingo nyinshi ibi bintu bibaho yego hari n'abataza kuri social media nibo benshi yego ibintu nk'ibi bibaho niyo nama wabagira bo inama nagira ndagira inama abagore ngira inama n'abagabo yego ku kijyanye n'urukundo cyangwa se n'ukuntu umuntu ya ntago navuga ngo abantu birinde gukundana n'abandi kuko nge ntago icyo ngicyo niyo wakivuga ukajya buri muntu wese umwandikaho ukamwohereza message ku giti cye umuntu wese akabyumva yakagura MTN ukavuga ati munyandikire byose buri wese message ikamugiraho nkababwira ko ari bibi ahubwo icyo inama natanga niba ukunze umuntu mugira ubwenge
yego nibi nkundo zaje zo hanze zitandukanye nizo tuzi yego ukabugiye mu rukundo n'umugore wabandi ukabugiye urukundo n'umugabo wabandi yenda gake witonde yenda gake witonde haranyerera aba hanyerera ikindi abantu bumva ko bagomba kujya nabandi mu rukundo akaruvamo ko yiboneye naga abantu tubyumva kimwe urya kumva umuntu yarashundi yateye undi cyuma yarozundi urumva yarozundi arirwa yirukanka ngo ajye kumukubitisha inkuba nge nagiye numva ubuhamya bw'ishibyane bw'abantu bagenda bigaturuka ku rukundo bakundanye nabandi umuntu akanga unda kamwandagaza ndabaza umuntu yakubitishije undi inkuba arapfa inkuba arapfa neza neza wasize ngo yari yamuhaye amafaranga ngo bigeze hakunda undi ibintu bijyanye n'urukundo abantu bakabikineho ikiri niba wagiye umuntu mu rukundo kabone niyo icyo waba washakaga ko kugeraho kidakunze urugero wenda uramushakaho ibyishimo ntubibonye va mu rukundo nawe ubyoroheje tugende gake naga kumuva mu rukundo nawe ari ukumuboruka kuko aracyatekereza nshuti yanjye aracyatekereza na cya kintu cy'uko wamubonye yego cya kintu cy'uko wamubonye rwose guhanga ngo umuntu yarakubonye none agiye kugutesha agaciro icyo gihe umuntu w'igitsina gore ashaka gushyemera kugyanga gutesha gaciro karenza ko wamutesheje imbere ye wende ukamutesheje we mwenyine nibyo umukorora bimukorera muri we kae nyine niwe biri kumunga ubuse ibintu byose nuko turi kubona twabanga biratubabaje uziko bibabaje abantu babiri cyane yego bariya byabayeho kae na karara ntabwo anezerewe ndagira ngo nkumenyeshe ko karara umutima w'udatekanye niyo yagiye hari kuri kamera akavuga ngo ngiye ndabohotse nabwo abohotse ahubwo arababaye ababaye birenze nabandi bose biriya ahubwo ni ibi bintu ari gukora n'umubabaro afite urenze wabandi bantu bose bagize kuko iki kintu nta muntu n'ubugome bw'indenga kamere ninkubwira ngo n'ubugome bw'indenga kamere niyo umuntu hari yaba yarakwiciye nago iki kintu wagitinyuka kujya gukoza umuntu isoni ngo isi yose ibibone uziko sabe azwe n'abantu bo muri iki gihugu nabo hanze yacyo abantu benshi ari ikintu kibi byabyaye gikomeye abantu benshi nkanjye bari kunyandikira bari kuvuga ngo abanyarwanda muri kuduteza abarundi n'abagande n'abatanzania tubana nabo nk'abantu baba hanze cyane batari ku bumwabaye mute atuzi ko birinyiranagura nawe buri bya bitekerezo by'ubugome bitarabashiramo suko ko wabaga ngo ubugome bwashize mu Rwanda ariko hari ikindi kintu nibaza ubu bino bintu by'urukoza soni bimeze gutya biremeye ku buryo umuntu yashyira video y'umuntu hari hanze akaba akidegembya genda ubutabera iki kintu mba mbona rwose bwagikurikirana ejo bundi muvugizi wa ribu asa nk'uwabikomojeho ariko nanone agaragaza ko video niba umuntu tuvuge ko niba hari n'icyaha umuntu yaba yakoze iriya ni ribu se ibikoze sinibaza ko niba na ribu yirwo yerekana ibisambo yirikana abateka mutwe yagira gute sindabona aho ribu yavuze ngo twafashe uyu mugore asambana cyangwa ngo uyu mugabo ngo ngaba ngo tubakoreho ikiganiro biriya bintu n'urukoza soni umuntu wese wabishyigikira ndamugaya pe biriya ni ukwica umuntu nabi urumva buruza ahantu uriya mugabo ari yarababaye cyane n'umugore aho ari yarababaye afite agahinda kuko njyewe nubwo abantu bari kuvuga wenda ngo uriya mugore niwe wabigizemo uruhare sinzi icyo yaba abishakaho kugira ngo nawe yisebye kuko nawe ni umuntu ariko ntago runaka kanya nakwemera ko uriya mugore harya ngwino ndebe ngwino ndebe ntabwo ariwe wakwishimira kwishyira hanze nibyo bavuga byose nabonye mu kiganiro bavuga ngo we ngo icyo yashakaga ngo ni ukugira ngo amukoze isoni oya ntago napfa kubyemera ntabwo ari byo biriya ntabwo ari byo ntago ari washatse kumukoza isoni ahubwo ababigambiriye barabigambiriye kuko bari babafatiye mu cyuho pe bari abantu bameze nk'ahantu bari bavuye bameze nk'aho bari kumwe niba n'ibyo baganiraga ariko bamenye ngo baganiriye ahantu hadakwiriye bari biyubashye bari bafite izindi nzira nyinshi banyuramo bakaba baganira ariko nyine niko bigenda ariko ntabwo ari igihano cy'imana nk'uko bamwe bavuga ngo imana ngo irahana imana iyiza kubihana yari kureka wa mugore afashwe asambana bakamutera amabuye imana yo n'inyamba bazirababarira urumva biriya n'ibyago nuko undi muntu wese nkuko undi muntu wese byamubaho ariko turagaya nge ndagaya ku giti cyanjye ndagaya umuntu wabigizemo uruhare kugira ngo iriya video isohoke kandi ikintu cya karara na sabe ntabwo cyakagombye gukomeza kumera gutya bakwiye niba abantu badakwiye kwiyunga abantu babasange cyangwa se hagira ikintu baba ntabwo bitunejeje ntabwo imibanire yacu yabo itunyuze ntabwo itunejeje bagira ukuntu babigenza cyangwa se
n'inzego z'ubutabera zishinzwe kureberera abantu uburenganzira bwa muntu ugira ikintu ubikoraho niko njyewe navuga ya n'inzego z'ubutabera zigire ikintu zabukoraho ndumva nsa nk'uwitsa ku musozo w'ikiganiro cyacu buriya abanyarwanda bacu umugani mwiza akavuga ngo abwirwa benshi akumva beneyo mu bitekerezo byawe no mu nama za utanze aba kuba papa kuba mama nabandi bose bagiye batandukanye ugivuze ati umuntu wishora mu rukundo nabamo n'abasore bajya gukunana n'abantu ariko ntago ndimo kuvuga impamvu ntahagaraze ngo mvuge ngo abantu ngo nibabireke n'icyaha ntabwo nubundi navuga ngo ahangahana ibintu byose ko ari ibyaye narenze ibyo kuko nababikora buri gihe bababoneka ntago bafatwa kuko batari barabizi ari icyaha ibyo ngibyo barabizi kukireka rero cyarananiranye niyo mpamvu buri munsi ari imbiririmbiri nacyo niba banagikoze niba gikore mu bwenge niba bishyiremo ubwenge bareke gukomeza kwiha rubanda abahamya ko ashobora kuba ari Imana iri guhorera yago wababwira iki nago nabyemera kuko njye urumva ububabare bwa yago sinanabuzi cyane ariko nubwo bakomeje babuvuga ariko se hari ifoto ugiye tubona yago yambaye ubusa cyangwa se n'ahantu runaka ariko ibintu byasabye murabona hari aho biwe n'ibyayago yago koko yaranzwe yego yaranzwe ariko ubundi saba abantu bose bagiye mu bintu nk'ibi ngibi bakundanye nibande uretse ko hari igihe byo gushaka amafaranga amafaranga abantu bayashwaniramo cyane nabiye urebye ibintu bapfuye ni amafaranga n'abatubirwa bakomeye ni iki ntibyanabura igihe cyose ibintu urimo birimo iterambere kandi birimo guhangana n'abantu runaka icyo kintu ntabwo cyabura biriya byabo byari biroroshye cyane no kwiyunga kwabo kuko ibintu bapfuye ni ibintu bijyanye n'icyubahiro kandi ku isi ntabwo abantu bazabura gukomeza n'abagabo iteka ryose bapfa ibyubahiro abavuga ngo ntago mvuga ko Imana yahoreye yago kuko yago nawe sinumva ko yifuzaga ko biriya bintu byagenda kuriya kuko mbese ni we wabikoze keretse ibara amarozi numva imyuka mibi baho ariko buriya ko nabonye izabe iriya shusho nabonye umusa pe n'ubu irambabaje irambabaza pe ndeyera nkumva gusa ikindi abantu basengere sabe yoroherwe sibyo numvishe mu kiganiro cita yakoze yavuze ko ari koroherwa bizagenda biza bikagenda neza ngewe nasoza nawe wenda waza gushyira conclusion yawe ikintu numva kimwe nakora abantu mwese mujya kuri kamera kuvuga ngo sabe yarabahemukiye waguhongwa mikuru ya mwambaro nawe ntiwashobora kuhaza abantu bose baba kwifuza ko ubafasha icyo ni icya mbere nanjye utari umustari nka sabe njyamura nabo umuntu wese akaguhamagara wamfashije wagize gutwara n'igihe umuntu aguhamagara ntabwo umwanya wabo nkubona kuko haba ari inshingano nyinshi haba iz'umuryango hakaba iza bizinesi hakaba iz'itorero hakaba iz'ubuzima ntabwo iteka ryose ariko wagira gute wabashobora gusa nawe ariko akwiye kumenya ngo tere akoreraho imeze gutya na gutya akamenya uko yikomporta ku bantu bose barakabatagize ikindi cya kabiri Imana y'amahoro imurindisha ibambe ryayo inamworohereze ushobora kujya gutyo ugasanga wenda yaranaturitse igufwa ari ukwihangana kw'abagabo ari uburyo yabayemo ntabwo tuzi uko yabaye ariko nawe azanatwibwirira ukuntu byamugendekeye nanone kiriya kintu njye ntabwo njya nkikunda cy'abantu bahura na ishu bagaceceka ntibavuge biba bikwiye ko uvuga baturitsa byinshi ariko ubu yivugiye uko byagenze nuko adakunda wenda kujya kuri kamera ariko hagiye nabi byarambabaje cyane yego rwose byagenze gutya atwihera ukuri abantu be gukomeza kutubwira ngo gutya na gutya murakoze cyane nanjye ndagushimiye cyane ndetse no kuri yata tv kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza shalom shalom